Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane muherero hose nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gushuza abantu bose badukurikira baherereye mu mpande zisi zose zigiye zitandukanye abadukurikira bari mwese urabona ko ntago ndibwirwe mvuga ngo ndasuhuza abahehe mwese mwumve ko tubakunda kandi tubashimira umuhate ibitekerezo byose mugenda mutugezaho n'inama zigiye zitandukanye ngira ngo rero nkuko muri kubona nanjye babwira nk'ibisanzwe rero Super Topak Family Union ni or TV hanyuma rero ubu ngubu ahangaha turi ngira ngo abo twabanye mu kiganiro kare abo bakurikiye ikiganiro nandi gukorana na Didier ndetse na wa mumere hari ibyo mwumvishe mwumvise abantu bamamagare mu kiganiro mwumvise ibyo mamasuma yamamagaye ambwira n'ibiki byose yabimbwiye hanyuma bakakanya twatwanye gahunda ko njyewe ngiye kugira gute ngiye kujyayo aho ari ubu tuvugana ndi muri karitsiye zo kwa basumaya hari ahandi handi najyaga duhagarara ariko rwose ntago ruho nahagiye uyu munsi nanga tugiye kubanza kuvuganira hanyuma rero mamasumaya wumvise ukuntu yambwiye ubu ndahageze kuko hari kure byasabye akantu k'akagenda nyine ariko ngubu ndahageze gutya hanyuma igikurikiyeho ngiye kubanza mpamagare safi we namuhamagaye ndahamagara ngo ugira ngo tujyane ntiyanyitaba nongeye kugomeza guhamagara nyuma nimero ntiyitaba neza burundu habura umuntu yitaba ubwo rero ubwo nasimwihorera ubwo nemeza ati senda wahamagara safi hanyuma tukajyanira nayo tuko mamasuma yaraduhaye amahirwe kugira ngo tuhagere nawe abashe kureba Sumaya nkuko yabivuze byanze bikunze kuko turaza tumubona kamamagare noneho mama Sumaya numve niba agihari hanyuma ngende wasibye nimenye ibyo bintu byo bavuze ngo by'ibyuma twaye ibiki n'ibiki byo rwose manze mubaze neza manze mubaze neza rwose ntabwo yabyoroshye ngo yatwaye amakamera aro Oui. Mama Suma. Okay, nanjye mbona nandi hafi kuhagera nko minota itarenze 10 ndaba nkugezeho. Umva, 10 ni myinshi rwose. Nuko bangubwire kwa 10 ni myinshi. Ndi kwisuzu kinago ninda ndahitanze. Ayisango passe. Kunza artif. Kamanze warine. Ako yarine, safi igeze kumuvugana none byanze bikunze. Kanda njye kuri YouTube. Kuko burya kirazira kujya ahantu udafite information zaho urabanza ukamenya information kugira ngo mbanze menye gahunda zabo zestaye gute kabanze njye kuri cano yende byanze bikunze bisubira ntago naburaho nimero yiwe iyo umunyamakuru urumva hanyuma ntabwo ndi bubureho nimero ye uko byagenda kose ndabasuje kandi mbahaye ikazi bakunze bahara TV kandi kanya twageze ibiganiro bigiye bitandukanye cyangwa se inkuru zigiye zitandukanye uri mu Rwanda ibwo tamasenge muri Asia muri Amerika muri Australia i Burundi hose nizere ko umeze neza okay nimero nareye ndayibonye bayikopiane yamanye batugo imodoka ko zizatugonga kamerama nimero ndayibonye fran kanyamagare nata kamerama sibyo kugira ngo tugende tujye mu bintu tutaramenya amakuru ntitwabanza tukabaza uyu muntu ukuntu habari zabo zesitaye tukamenya n'ikibazo gihari kiri probleme
hanyuma tukabona kugira gute tukagenda tuzi amakuru y'ibyo tugiye kugira gute kureba. Yewe mwa bantu kaze ko uyu munsi ni ngaho nanze ko ngiye kutanigira kwigurira biraha none. Cyangwa si katitaba se mwokanyawa kamera ma katitaba ndamenya tubaza nde tumubaza ibiki yibika we sha mama ndagasi yarakaye mama yarakaye nkuri tusukuna yambwe kugira ngo bagiye kubita muri wese yese katita bamwe kabe cyane numero sizo numero sizo umenya makuru Katita wa USA. Basi ni chile. Wow. Sio koko. Unaweza kujenga kuke. Sio. Hello. Wi. Wito kwa kumaji kwa mama galacha ni wau. Ninde. Amakuru yawe. Ninde. Yaribu ninde. Mkuu mama galacha. Haraka na katani na siari na tufugana. Niwe. Harakano gato nashaka nyine kukubaza sinzi nibuhuze. Ninde Celine? Eh? Ninde turi kuvugana. Hari byo ndimo mbwire. Nyine umva nyira hakano gato nashaka kukubaza. Hari umuntu mpamagaye sinzi nyine najya ngo nkubaze amakuru niba wabo yazi. Wajungurinde. Semunya nje nitwa Park. Ndumunya makuru nanjye bamwe bambwiye ngo umunya makuru. Umunya makuru hehe? Eh umunya makuru ko kuri World TV hanyuma hari umuntu bita mama Simaya niwe warumpamagaye nyine ambwira ngo bafashe ngo niba ari ibikoresho byanyu ubwo rero sinzi nagira ngo mbanze ngo baze kuko namaze kugira muri zo karitsiye za mbanze ngo baze se ni wewe bambwiye nyine ko rambwe ngo ni nyine ari n'ibiki eh ni wowe paka te arera shavi yorera nyine se wowe bari gufata se nyine sha byagenze gute se man umva nyine subise nyine ko Simaya yabuze nyine ko twari twaramubuze ndi cyashize nyine naragiye njya kumuhiga ariko umva ndi kumwe na Safi na waraho nta shumana nene ndamuhiga ngize amarwe turamubona ariko umva uyu munsi rero navuze reka nyine kwera Safi yaranjengereje ariko umbwira ngashaka kumubona ngo ibiki n'ibiki ngo bashaka ko bavugana ndangije nza muri zino karitsiye wabo mpageze nyine nkubitana mbanze njya kuganira n'umubyeyi ukora kuri Salimu waza ko wenda amaze igihe wenda abona Sumaye na warambwira ngo ajya mubona ngo namukanyanga imodoka y'iwabo ngo yaciye aho ngaho ndavuga ati Imana ishimwe kuko nyine naringize amahirwe numvise ko hari nyine mwese babibambaye koko babambaye nk'amakamera n'ibiki wakwitonze nkakubwira Imana ndangije ndategereza aho ngaho ubwo nyine nyina itaza nyine nasuma ngo bave kwa muganga mu gihe turi hanze turimo kuvuga ndimo kubibarishwa mbona mama ari guseka ari kwisetsa avuga uyu mubyeyi ko ajya avuga ngo ararakara uyarakaye koko ajya arakaraga kubita abantu nyine numva ni bisanzwe Imana ibaze ko twinjiranye no mu gipangu cy'iwabo we ariko ngo na kibazo ngo ni karibu ngo ni muzi uri kumva umubyeyi mbona abigize big deal ababwiye umuzamu yagenda azana market ashaka kudukubita njye na cameraman umva badusohoye ariko ibintu byacu babidushikuje yaba inshikuje umuzamu agenda arimo gushaka kubita mu cameraman wanjye abafashe ibrakirete agiye kucimukubita nyine cameraman ahita muhereze uyo kamera turavuga nyine ko ngo tuyirwanire wende be yameneka cyaya kwangirika nyine katumwe ku neza turashaka ukundi kuntu tubigenza nyine ubu ngubu nandi kumwe no mubyeyi wandangiye nyine arimo wajyagamo amakuru ndi kumubaza nyine basi ubuyobozi bwa hano bubahe ngo turebe ko ikibazo cyacu cyakemuka tukabona ibikoresho byacu nyine nibyo ndimo niyo mpamvu umvaga ndi kukubwira nabi none se ubungubu uri hehe njyewe nanjye ndi muri zino karitsiye kandi narinje nyine ari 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 ari
ndi hafi yaho nanjye ndi epfuye ndi kumwe n'uwo mubyeyi ukora kuri iyo salo nyine aduhaga amakuru ndimo kumubaza we nyine ubuyobozi bwanu bubahe nyine kugira ngo adufashe turebe nyine icyo twakora tubone ibikoresho byacu none siko ndi hano hafi nanjye waje tugahura n'ubundi ko nangiye kujyayo nyine tukagenda ngiyende hano urabona hano higa y'igipangu cyabo nyine muri ya mihanda yo hirya apana higa hamwe hari umunara ndi no ahantu hari n'igiti cy'avoka sinzi hari no ganda kazamuka ndi kuniho ndi kuhabona kameraman igiti cy'avoka kiri hari igiti cy'avoka ndi kubona aho ngaho nyine ndangiye simbizi none tambika duhure nko ku gipangu cyo kwa basmay niba ariho byagira uwo mubyeyi se nawe tuza sundi saa dufasha mana ndi kumva nataye nyine ubu ndi kwibaza shamana simbizi ujya mushaka mwazana wenda we niba ari n'umubyeyi ashobora kugira ikintu adufasha nyine akadushyira ndi kumva umutwe wandiye ndi kwibaza ariko shamana simbizi ariko ubushize mwebwe muza bakabakubita byagenze utubundi ntago nahaza ngiye manute nahise niba ari wowe sinzi ubwo ngubwo abandi baje ngo bakashamana ndumva ntazi ukuntu umeze ngiye ubwo maheruka ntago nigeze kuzana kamera ariko nyine bari batwishe ibintu bya kamera ntago ngiye ntibihageza biba bisa n'aho bitoroshye nese mwebwe mwajyana kamera mutazi ko hari ahantu biba bikaze ntago hari ahantu bajyana kamera